Yes, ngi bisanzwe rero inda Kingdom TV ini vibe 2015 bisanzwe rero mugezweho nanye Alpha Live now. Turaza kwakira umutumwa wa sinema, turaza kumenya ninde n'umusaza wo muri agent muri sinema kandi n'umuhanga ukomeye cyane. Nimuze gucikwa ikintu tubasaba no gukora subscribe, like na comment. Ubundi mukagomeza kudukurikirana umunsi ku munsi. Ngewe ndi Alpha ngibisanzwe ikigano ni vibe 2015 byo mwari ko twakira Mzee Kevin kaze muri studio za Ndaye Kingdom TV. Journaliste. Umeze neza. Umeze neza uti. Ewa ni misi myinshi. Twari twaraburanye. Baho murakomeye. Eh turakomeye cyane. Umeze gute se? Oya, ejo narose. Numva ngo mushaka. Eh nari ntitse. Ejo nari ndi kugutekereza n'ubundi cyane. So by'umwihariko rero n'ubundi tukiri muri studio zacu za Ndaye Kingdom TV n'ubundi by'umwihariko uraza kubwira abakunzi bacu utubwire ubundi iyo bavuze Mzee Kevin. Mzee Kevin ubundi Kevin ni izina ryawe rya nyaryo cyangwa Mzee Kevin ni izina ry'ubwamamare? Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Ubundi Mzee Kevin ni izina ry'ubwagiteri ry'ubwamamare? Wabimenye. Ubundi amazina yanjye bwite nitwa Ndabananga Jean Paul. Ndabananga Jean Paul. Right now ubuzima bwa Ndabananga Jean Paul icyamamare tuzi muri sinema by'umwihariko urakomeye cyane, uri muri filimi zigiye zitandukanye by'umwihariko ubu nawe uri muri filimi yitwa Indoto iri guca kuri televiziyo y'igihugu. Ni ibintu byiza, ni n'umusaruro mwiza kuri wowe, ariko ubundi abantu bakubona ukunda gukina sketch, uri umukomediye cyane usetsa abantu, kandi hari abanyamakuru baherutse gutangaza bavuga ngo kuko iki dukina comedy tudakina filimi. Bababwira iki? Icyo nabwira bo, urabona n'igihe tugezemo kirazira dukurikije amabwiriza ya leta, tugendera kuri ya metero, kirazira kurundarunda abantu. Niyo mpamvu ukina comedy? Ese ubundi iyo utekereje ubwawe, utekereje gukora filimi yawe ku buzima bwawe, filimi yawe uko mbayaza yitwa ngo filimi yanjye? Ahubwo icyo ni ikibazo cyiza. Filime jyewe nakora ku buzima bwawe? Ku buzima bwawe mbayaza yitwa ngo iki? Nakora filime buri wese yibonamo, umusaza akibonamo, umukecuru akibonamo, umusore, inkumi, umushoferi wihaye Imana, umuyobozi uwo ari we wese, umucuruzi akibonamo. Ku bantu bazi Mzee Kevin muri sinema, bababwira ko Mzee Kevin ari muntu ki mu orere ya buri munsi imeze gute? Umukinnyi wa filime, ariko bitavuga ngo nahura n'umuntu nyabugogo irunda ibugesera ntabwo yamenya atarigeze atunga amaso kureka. Foke umuntu wese utunga amaso kuri ekara agakurikirana filime, agakurikirana komedi, byanze bikunze niyo twahurira yamenya. Urugero nk'u abantu bari muri Amerika barandeba baranze, hari nabo twandikirana. Kubera iki? Kuko bakurikirana amaso ntibakure kurekara. Kuri ubu wabaza wavuga Mzee Kevin, Mzee Kevin ni umusore, ni umugabo, ni igiki? Uko ndeba uko uko ngo ndeba ukuri uko. So Mzee Kevin, turaza kukubaza akantu k'umwere kuri private ku buzima bwawe. Waje kwicara gute utekereza gukora ibintu by'urubyiruko ushyira icyo bita fresheri mu mutwe? Byaje gute? Wabitekereje gute? N'igitekerezo cyaje gute kugira ngo ukore ibintu by'urubyiruko tubona ku rubyiruko rwose? Journaliste ntacyo ngubeshya, uri umunyarwanda se? Ntabwo turi mu iteranyuma, turi mu iterambere, developema. Tugomba rero guhora turi bashya ariko dutera imbere. Nta mpamvu rero yo kwibaza kuri stil ufite ntabwo ushobora gutuma abantu bagushyira mu rwego rwa ba basaza bisasira abana. Ushatse kuvuga ukundi? Njyewe nakiriye agakiza ndasenga ngafashwa ugahanura? Uhanura byombi. Nimba atari banga Mzee Kevin asengera muri he torero? Ntabwo ndi imbata y'itorero, ntabwo ndi imbata y'idini. Iyo nsenga ndayizi wese tu.
mu mibereho yawe ya buri munsi uramutse ubonye umukunzi by'umwihariko ubonye girlfriend akaba ari n'umufana wawe ariko akifuza kubana na girlfriend ushobora kumukunda ubundi ashinganye aba nandukiriye ngo turaza kudusobanurira abadukurikiye babyumve neza ikindi journaliste mwibutse iyo tuganira ikiganiro nk'iki kiba kizabonwa n'abanyarwanda tujye dukoresha ikinyarwanda bivuze ko uramutse ubonye umukunzi mu kinyarwanda bonye umukunzi nayo mbishyize mu ndimi z'amahanga ni girlfriend umukunzi atari umufana tandukanye umufana n'umukunzi wamwemerera ariko umufana utamwemerera ariko ça dépend hari umukunzi abakunzi ni benshi no ariko burya tujye tumenya ko hari ibitsina bi umukunzi w'igitsina gore nakubwiye ko naciye agakiza pasi ntabwo yemerewe gushaka ibyo rwose ntabwo bishoboka kereka niba uri umupadiri rero ntabwo ndi umupadiri ariko hari ibyo nemerewe n'ibyo ntemerewe bikunzwe kuvuga yuko abakinnyi ba sinema by'umwihariko yaba abahungu cyangwa abakobwa muri sinema babaho bakamera nk'abapapa kandi bakiri abasore hari ingero zigiye zitandukanye nari buvugire hano mu kiganiro ariko nawe urazizi nk'umuntu umaze igihe muri sinema ubona byaba biterwa n'iki nuko baba ari abasitari cyangwa nuko baba batifuza kwishyira ugushaka ibyo biterwa n'umutimanama wawe sinumva niba uri umubyeyi ariko ukina sinema ese wajya muri umwana yakubona kuri ekara wakazifata iri fofe la aho ingaruye zandimi baraza kutwihangana tugomba kwitonda tukabigendamo gake kugira ngo tubibe imbuto izera kandi nzima kuba tubona kuri uwo muzehekeva afite abana cyangwa ntaba afite arahari amazina y'abana bawe yose uri kumva yibuka neza journaliste ariko numva waza kumbaza make ahubwo ndi bukuremere ndakuremera ariko harimo amakazana ese reka twigire mu buzima bwa sinema rero by'umwihariko tunamuzimo uraza kumbwira filimi yakwinjirije amafaranga menshi unambwire filimi wakunzwemo nawe ukabona kuko iyo filimi ukunzwemo pe nawe ukabimenya reka journaliste icyangombwa ntabwo ari amafaranga icyangombwa nuko wigisha filime burya nziza niyigisha hari ibyo wakina ndetse wahura na bamwe bakamutera amabuye ariko icyangombwa profi yacu ndavuga ndiheraho nuko icyo wavuze niba ari inyigisho yumvwa n'abantu benshi niyo nyungu naho ubundi ibyo uvuga byo by'ikashi ni nyinshi pe filime nanjye sinazigara ariko uti ni iyihe wakina yakwinjije amafaranga menshi kurusha izindi ngira ngo ni filime bita operation turquoise cyari igifaransa ariko harimo abanyarwanda batatu ni njyewe ni rwasa mbonereho ni kwihanganisha umuryango wa rwasa hanyuma na n'uwitwa shyaka ubukina mu runana abandi bose bari abanyamahanga harimo abanyamerika harimo abafaransa harimo abanyakenya harimo iki iyo niyo filime ngira ngo ifite n'icyo yamariye abayibona ngira ngo njyewe nakoze mu ntara eshatu nakoreye icyangugu rusizi iminsi ine nkorera ku kibuye iminsi ine ngaruka i kigali hano muri mirikoro
iminsi itatu aho niho navuga ngo hari icyo nabonye eh ariko nibanga nibanga so iyo bavuze imindura migendere y'umuntu uko yakaba ameze niba muri karitsi bamo bakuze nk'umusaza right now bakakubona style y'urubyiriko ntago ujya wumva commentaires zigiye zitandukanye ku baturanyi biba byakugiraho ikibazo ubu bitekerezaho cyane ariko ibyo nabigushurije nuwagira iyo commentaire aba yibeshyeho gato twe turi mu iterambere ntago turi mu isubirana inyuma turimo turajya imbere use ntiwabonye ko n'abanyarwanda batageragaho baba noneho buri wese ubu afite aho aba ukunze gukoresha imvugo ivuga ngo aya ni amafaranga niba atari ibanga byaguhagaza ngahe ubereye se disi kuva ku mutwe kumanuka kuhagaze nawe muri studio zacu uhagaze amafaranga ngahe amasaha umunani ubundi bayikora amasaha umunani saa moya nkavamo saa munani amavuta basigamo saa ntiba koraho wumva oya nayo ntiyibagiwe amasaha umunani ubwo urumva uko fagitire ihagaze bikumva ko ari amafaranga menshi cyane sakutushe ni ibintu byiza cyane rero n'ubundi wakoze kwakira ubutumire bwacu ariko ntabwo twakugenderera gutyo ngo utugendane uko wiboneye by'umwihariko rero uraza kutubwira filimi wakinyemo sene ukumva uyikunze kurusha izindi sene zose wakinye ni yari iyihe sene yari muyihe filimi sene nakinnye nkumva urabikunze ukumva kabisa bigukoze ahantu ariko se uhereye kuri ndamahe nyarukira ku kigali si ikigo ku beta kuri muzeke subira kwa ntabyera ni nyinshi nanjye ntago nazibara ariko iyi ngiyi iyo noneho uyu munsi yankujeho muri sinema y'u Rwanda hakunzwe kuvugamo ikintu cyitwa uburayi kandi uri inararibonye muri sinema ibyo bintu hari ikintu bizi journaliste ushatse kuvuga ko ndi indaya oya ku badirekita sinzi niba ufite proje yawe uraza no kubitubwiraho ku bantu bayobora amafilimi bakunze gutanga casting zo mu byumba ibyo bintu bikunze kuvuga cyane mu itangazamakuru ko umudirekita ahamagara umukobwa nsanga iwanjye mu cyumba ngo uhe script tuzajya kuri tele atajyayo ahagaragara muri filimi ye ibyo ni nk'abantu yenda hari bivugira ntabibamo urebye ntabibamo kuko jyewe narabikurikiranye hari uwitwa Prince aherutse gukoresha casting rwose narayikurikiye ariko nabonaga ahera ku murongo ntawe yavugaga ngo jya mu cyumba kubera ko uri mwiza ngo ndeba hano ngo nterekere amaso ngo mu kanya turi bubonane iyo casting narayikurikiye kugera ubwira abana muri casting abantu baje muri casting batanga nimero noneho nyiri filime afata nimero akaguhamagara waratsinze waza gufata story ibyo bintu byo byumva nk'umuntu w'inararibonye muri sinema y'u Rwanda umva wa mugani uragenda iyo watsinze bakaguha script sinzi rero niba hari igikurikira umwari w'u Rwanda kuri script zitangirwa ku ba director mu ngo zaho baba ntago uba ufite umwana ukina filimi byagutera impungenge journaliste bene ibyo ariko ni ukwica akazi ni ukwica akazi kuko iyo bigenze bityo byanze bikunze ahora kuri cya cyizere na sikiributi umuhaye akabikora uko abishaka ngo nibinapfa ntacyo uzamutwara kuko mwabonanye ibyo ni ukwica akazi by'umwihariko rero uraza kugira ikintu ubwira abakunzi bawe tunasoza ikiganiro cyacu unababwiye na filimi uri gukinamo nonaha bakubonamo niba ufite n'imishinga yawe urahita ubwira ubundi dusoza ikiganiro cyacu tunagushimira aho ngaho icyo nabwira abavandimwe ni uko baza gushaka amavuta y'inka ikimuri ntukizi bagasiga ku mbavu kuko iyi filime turimo dukora irasekeje nanjye ubwanjye wayikinaga nari nabuze aho nkwiriye
Wakoze cyane kwakira ubutumire bwacu. Yes, tunabashimiye n'uburi kiganiro Vibe 2050 mugezweho nanjye Alpha Live. Tubasaba gukora like, subscribe na share kuri Nike Kingdom TV. Ikiganiro cyo Vibe 2050 nakagaruka. Ciao, ciao.